message de paix dans toutes les nations à partir de PACIS TV. Ta vie renouvelée en Jésus-Christ. PACIS TV. Ta vie renouvelée en Jésus-Christ. Nongeye kubasuhuza mbaye ikaze mwese abadukurikiye mu kiganiro ijwi ry'urubyiruko kuri PACIS TV ni kiganiro mukurikira kuwa kane no ku cyumweru isaha 8 z'amanywa njye ukibategurira kandi ukibagezaho nitwa Nibishaka Jean Baptiste mukunda kwita Yohana umubatiza uyu munsi mu kiganiro cyacu turaganira kujyanye n'umuhamagaro mu rubyiruko umuhamagaro rero ni ikintu gikomeye ibingibi ijambo umuhamagaro rikoreshwa cyane kubihaya imana kubera ko ni umurongo ngenderwaho ni n'umurongo umuntu akurikira kuva atangiye kugira igitekerezo cyo kwiha imana kugeza amaze kwiha imana ndetse no gukomeza umuhamagaro rero tuzawuganiraho muri iki cyumweru ku buryo burambuye mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi ni ijwi ry'urubyiruko nifuje kugira ngo turebe rero umuhamagaro mu rubyiruko maze nyarukira muri seminari ntoya yahariya indera ntumira umwe mu banyeshuri bahiga yitwa Ivan araza kutwibwira mu kanya hanyuma atuganirire we ukiri muto uko yumva umuhamagaro uko umuhamagaro utangira ndetse nuko umuhamagaro ushobora kubukomeza turaza kureba kandi ku muhamagaro umuntu ashobora kuba yawuvukana cyangwa se niba tawuvukana tugiye kubiganiraho n'umuseminariste rero akaba yiga muri seminari ntoya seminari ni ikiciro cya mbere gitegura abihi imana hanyuma iyo abantu bamaze kwiga seminari ntoya icyo gihe iyo umuhamagaro ukomeje biga seminari nkuru muziko twababwiye ko muri seminari nkuru bahera hari ya irutongo hanyuma bamara gutegurwa bakahava bajya kwiga muri filozofikum hari ya Kabgayi hanyuma bakazahava rero bajya kwigana none inyakibanda hanyuma aho ngaho bagatangira stage n'igihe kimara mu myaka 9 hagategurwa uba umuseseridoti aho ngaho ni ku ruhande rw'abapadiri ubwo tuzavuga no kubabikira mujya mubikurikira mu kiganiro cya mugenzi wanjye Beatrice reka rero dutangire tuganire Ivan guhaye ikaze muri studio murakoze cyane Iva rero ni umunyeshuri muri seminari ntoya yahariya indera reka bidusobanurire byose murakoze nitwa irakoze kuzo Ivan niga mu mwaka wa gatanu w'amashuri yisumbuye mu seminari nto ya ndera ni byiza ko natangiriye mu wa mbere watangiye mu wa mbere muri seminari ntoya yego Iva urakoze cyane uti ni byiza kuki ntangiye nkubaza ibibazo kuki wahisemo kugira ngo wige muri seminari ntoya y'indera yego murakoze mbere na mbere nkuko ari intego nyamukuru y'iseminari kurera abasaseridoti cyangwa se bakanaba abakristu beza mbere na mbere icyo nicyo cya mbere byo ku giti cyanjye kinkurura mbere na mbere nkahiga cyangwa se nkahahererwa nitoza kuzaba umusaseridoti nitoza kwiyegurira imana ariko nanone bitabujije yuko niba icyo niyumvamo cyangwa se niba atari uwo muhamagaro wanjye koko ko nshobora no kuba bintoze no kuba umukristo mwiza unogeye sosiyete turimo sosiyete nyarwanda Ivan ndagushimiye cyane urakoze uti nize hariya n'ubundi ndi umukristu ndetse nkomeza hanyuma nkakomeza no gucungana cyangwa se no kugendana n'umuhamagaro wanjye niba ari umuhamagaro unyinjiza mu kwiyegurira imana nkawukomeza ntawukomeza nabwo uwo muhamagaro udakunze nkaba nawe umukristu mwiza werera imbuto nziza igihugu kiriziya na sosiyete muri rusange urakoze cyane ubwo duheke duhita twinjira ku muhamagaro kudukurikiye ashobora kuba ari umukristo gatolika cyangwa atari umukristo gatolika ashobora kuba ari n'umuntu usanzwe reka tuvuge ijambo umuhamagaro kuri wowe nk'umuhamagaro wumva ari nk'iki murakoze umuhamagaro nk'uko abari badukurikiye mu gitambo cy'ukaristiya
babivuze babibonye mbivuga cyangwa se banyumvise mbisobanura umuhamagaro ni nk'ingemwe iba mu mutima wa muntu umuntu wese afukana noneho gahoro gahoro uko umuntu agenda akura uko umuntu agenda atera intambwe navuga mu bukristu bwe iyo mbuto uwo murama ukagenda ukura kugeza aho ushibutse noneho ukabera abandi ukerera abandi mbuto na ba bandi bose sosiyete yacu ikazaza gusarura kuri iyo mbuto mbese aho ngaho ni wa muntu ni handi umuntu abari mu muhamagaro we noneho agafasha akishimira no gufasha abandi kubaho mu buzima bwa gikristu kubaho gikristu akungukira bigafasha na sosiyete arimo Iva urakoze ni igisobanuro kimbitse kandi cyumvikana ndanagushimiye cyane hanyuma umuhamagaro twagutumiye kubera ko uyu munsi twababonye nk'abanyeshuri dusanga murimo muraririmba ni mu misa nziza cyane mwaririmbyemo ariko mu ijambo yenda wagejeje ku bandi waruserukiye abanyeshuri ba seminari ntoya y'Indera wagaragajemo n'ikijyanye nuko umuhamagaro umuntu ashobora kuba yawuvukana cyangwa se akaba yagira undi ushamikiraho nicyo nagira ngo ubanze udusobanurire yego nabisobanuye nifashishije amagambo yo mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya umutwe wa mbere umurongo wa gatanu ahagira ati nakumenye ntarakurema mu nda ya nyoko kandi kweza utaravuka ibyo ngibyo bidufasha kumva neza ko Imana mbere yuko tunavuka mbere yuko tugera hano ku isi ibituzi ibidufite nk'umugambi kandi ukajya kuvuka ivuga ati wowe muntu uvutse uzakora iki ngiki nguhamagarira gukora iki ngiki kandi burya bidatinze icyo kintu ukanakibona koko ko kikurimo binyuze mu bintu bitandukanye mu bigeragezo navuga mu bigeragezo bitandukanye tugenda tunyuramo mu buzima tuducamo bwose gahoro gahoro ukagenda wibonamo wisanga ko ufite cyakintu muri wowe kandi akaba ari nawo muhamagaro wawe Imana igufasha iguhamagarira gukora kugira ngo sosiyete uyerere imbuto igire icyo kintu ufasha muri sosiyete yego noneho reka turebe ese nka seminari ntoya ahangaha nk'umunyeshuri kurikije uburyo murerwa n'uburyo mutegurwa muri seminari ubona umuhamagaro ushobora gutangira gute ku bakiri bato twavugaga mu rubyiruko duhereye uko mutegurwa muri seminari ntoya hari y'Indera yego ibikorwa byo bidutegura ubitegura umuhamagaro hariya mu iseminari ntoya Ndera byo navuga ko ari byinshi nahera mbere na mbere ku mwiherero ari naho twari tumazemo iminsi hari umwiherero hari imara iminsi itatu amasomo tukayahagarika tukagira umwanya wo guceceka tukumva ijambo ry'Imana tukumva icyo Imana itubwira tugafashwamo n'abasaseridoti batandukanye baturutse mu zindi paruwasi cyangwa se mu yindi miryango abo mu wa gatandatu bo bikaba akarusho kubera ko bayikorera hanze y'iseminari hanyuma si umwiherero wonyine tugira n'iyindi imara igihe gitoya hari imara umunsi umwe ariko nawo akaba ari umwiherero ibyo kandi biherekezwa n'ingendo nyobokamana dukunze kugira buri mwaka tugira urugendo nyobokamana arugo turukorera ijari ubushize twarukoreye ijari ni mu gihembwe cya kabiri we mu gihe cyagiye gitambuka arugo twagiye gusura andi maseminari arugo dusura kibeho ego hanyuma nyuma y'ibyo byose rero hakiyongeraho inyigisho z'abapadiri batari abo tubana nabo umunsi ku munsi gusa ahubwo n'abaturutse mu zindi paruwasi cyangwa se mu zindi ngo navuga nko muri Grand Seminaire uko bagenda baza gusura hariya mu iseminari yacu
bakaduha inyigisho zishimangira koko uwo muhamagaro zigatuma dukomeza dukomera kuri wa muhamagaro tuba twiyemeje Imana idushakira. Urakoze cyane Iva. Noneho insanganyamatsiko y'ikiganiro cyacu uyu munsi iravuga umuhamagaro k'urubyiruko. Reka tubanze turebe twumvise ubutumwa kardinali avuga ati ndetse na Padre Jene bavuga bati habamo n'ibigeragezo, habamo amajwi atandukanye. Iyo uvuze yuko wiga muri seminari ntoya hariya Indera muri karitsiye mutuyemo muri famiye mu bandi bantu muziranye baravuga bati uragiye ejo umuhamagaro koko wazamuka ukaba uwihaye Imana, amagambo akavuga ngo akavuga ati oya yenda wabireka cyangwa se ayo magambo bavugaga y'amajwi wumva tutaragera ku ruhare rw'ababyebwe tugiye kuri societe ubusanzwe ubamo muhura nayo, iyo muhuye nayo mubyitwaramo gute? Ego babikomojeho abasaseridoti bacu akenshi nibyo koko nkatwe tukiri muri centre de formation hari akenshi duhura nizo nzitizi wenda zo kuba bavuga ngo ugiye kwiha Imana abajene bagenzi bawe bakaba bana guseka bakavuga ati sibyo ni ibiki ati urabona ko kuzabishobora uri mu biki ariko gahoro gahoro yigize Imana hari ubwubana n'ababyumva ndetse bakagenda banakumotiva banakwankuraje bagutera akanyabugabo ati komeza kandi ntuzagwe abari babitandukanye siko buri gihe bose baguca intege ariko nanone siko bose baguha imbaraga zo gukomeza byo birashoboka. Ah, urakoze cyane Iva. None ka tukaruke ku babyeyi. Ababyeyi ibyo ari byose kugira ngo ukomere nuko ababyeyi mwa muri kumwe. Ni nabo bye batufata iyambere bavuga ati mwana wacu koko komeza, mwana wacu uri kwiga ahantu hakorera, wagera mu rugo bakabona ufite discipline idasanzwe, wagera mu rugo bakabona ufite isuku, wagera mu rugo bakabona langage cyangwa se uburyo ukoresha ururimi rwawe, bakavuga ati wa umwana wacu arimo arategurwa neza, umwana wacu ari ahantu mu maboko mazima. Turimo turavuga ngo none uruhare rw'ababyeyi ni uruhe mu muhamagaro w'urubyiruko? Yego murakoze. Uruhare rw'ababyeyi navuga yuko nyuma yanjye ngiye ku giti cyanjye ngiye nyirubwite uruhare rw'ababyeyi ni rwo ruza rukurikiraho kubera ko akenshi twagiye tunabyumva ko hari nk'umunyeshuri cyangwa umuseminari ushaka kwiha Imana ariko kubera iyo influence y'ababyeyi ahanini ugasanga bari kumuca intege akenshi ugasanga bari kumubwira ati mwana wacu rero nubwo uri mu seminari ariko cyenda wiga ariko ntuzabe padiri uramenye uzabe ikindi tuzadore dufite uko tumeze tuzana gushakira umwanya ahantu bakagenda bamupusha kuvamo bamusunika kuvamo ariko wenda icyo nizera siko bose bameze. Hari n'ababyeyi batera akanyabugabo abana babo bakababwira ati mwana wanjye genda wige kandi uzaba umupadiri mwiza genda kandi ujye ubaha ibyo abarezi bawe bakubwira abasaseridoti kandi twize yuko ari wowe uzaba byibura umusaseridoti. Ababyeyi mu buryo butandukanye bagenda batera imbaraga abana cyangwa se bakazibaca mu muhamagaro wabo. Urakoze cyane. Ubwo turimo turagenda twigira ku byiciro bitandukanye. Twamaze kubona sosiyete uko ifata umuntu w'umujene watangiye inzira yo kwinjira mu muhamagaro duhereye kuri itegurwa muri formasiyo y'abaseminariste. Noneho turagiye tugeze ku muryango, uko umuryango nawo ufata umuntu. Reka turebe noneho uruhare rw'uburezi, ndavuga ya seminari ha rya shuri ryanyu niryo riba risigaye, niba ababyeyi bagushyigikira, niba na sosiyete igirye kagushyigikira, ishuri ryo mwigamo ryo uruhare rwa ruba rusigaye ari uruhe, ruba rungana gute? Murakoze. Uruhare rw'ikigo rw'iseminari navuga ko buri gihe aba ari positive.
kuko sinavu ntago bibaho yuko ushaka kuba urumurezi mu seminari ubundi ngo uje guca intege cyangwa se kubwira umunyeshuri ati rekera ibyo ngibyo ntaho bizakugeza ati nubwo uri hano ariko ngo ndabona ntago bibaho ntago nanubwo byakagombye kubaho wenda sinzi niba haraho biba ariko twe iwacu ntago bibaho ariko usanga buri gihe abasaserdoti mu nyigisho zabo za buri munsi bavuga bati twebwe muri chapelle iwacu handitse hari amagambo yanditse ejuru yatabiri na koro ati le seigneur vous appelle buri musaserdoti niyo yaba yaraciye hariya burya araza akabitwibutsa ati mujye muri aba n'amagambo kandi muyitegereze mwumve ko hari ikintu ababwira kandi mu bihagaciro mujye mufata umwanya uhagije wo gutekereza kuri ariya magambo kandi gahoro gahoro koko biradufasha kandi ibyo n'umusaserdoti wese mu nyigisho za buri munsi muri misa akabitwibutsa ati mujye mureba kuri ariya magambo le seigneur vous appelle nyagasani arabahamagara gahoro gahoro ku rwego twebwe tutabasha kubona hari icyo biduhinduraho hari icyo bigenda byongera ku muhamagaro wacu yewe nubwo tutaba abasaserdoti ariko tukaba abakristu beza nk'uko abenshi batanga inyigisho batwigisha babigaruka urakoze cyane aha noneho reka rero noneho tuve mu by'umuhamagaro twigarukire muri seminari ibyo byari biremereye byari binini n'amatsiko ugiye kutumara wowe biga muri seminari ushyigera muri seminari umunsi wa mbere wahatekerezaga gute utarajya ukimara gutsinda ikizamini cyase cyo kwinjira muri seminari wahatekerezaga gute hanyuma uhageze wasanze bimeze bitukurikije uko wahatekerezaga murakoze nibyo koko nanjye umunsi wa mbere nagiye mu seminari nari ngiye kwiga nibwo bwa mbere nari nahageze ariko numvaga ari hahantu nyine baravuga ngo gutegura abapadiri nkumva na kirizi ko kandi hanayobowe na kirizi nkumva ari hahantu nyine hari abamarayika bagenda batya bagenda bose bambara imyenda y'umweru mbese nyine nko mu ijoro rito navuga gutyo ariko biratandukanye kubera ko naho nyine ni ku isi uhageze wasanze n'ubundi buzima bwose buhari yego naho nyine ni ku isi naho hari abantu hari abanyantege nyine nkatwe twese abasanzwe muri sosiyete yacu isanzwe hari abajene ugasanga hari utwarana dutoya hari abakuru abakuru bafite inshingano zitandukanye hari abasetsa hari abasetsa hari abafite impano zitandukanye yego hanyuma muri seminari ubwo turimo turarebaho umuhamagaro ukorerwa mu burezi ubona ari iriya tandukaniro muba mufite ujyanye n'ibindi bigo by'amashuri asanzwe yego murakoze wenda akenshi n'abasaserdoti bacu hari ukuntu bajya bakunda kubigarukaho bakabisanisha n'imitsindire y'amaseminari nacyo turaza kukivuga yego usanga ikintu cya mbere itandukaniro rya mbere riragaragara ni uko twebwe tugira misa buri munsi hanyuma tugahabwa yezu wenda bakanavuga ati ese ni gute ubundi uwo muntu wabanje wagiye mu kizamini amaze guhabwa yezu ese ni gute yatsindwa mwakagombye gushyiraho akanyo ntabwo byumvikana niba umuntu yahawe ukarisitiya yavuye guhazwa akajya mu masomo kuki yatsindwa ikizamini ariko nabwo abantu bajya bakibaza yego ati mwebwe nta mpamvu mufite yo gutsindwa uwo ni wo mwihariko wa mbere igitambo cy'ukarisitiya cya buri munsi hari ibyo nahoze mvugaho by'amarekoregisiyo imiherero itandukanye hari ingendo nyobokamana ibi byose mukabihuza n'amasomo yego noneho wenda n'umwihariko ushobora kuba uba mu bigo bimwe na bimwe ni uko twe nk'iseminari yose turi korari turi korari mama muri korari ntabwo tugira ngo itsinda rimwe ngo niryo korari abandi ngo baceceke rero twese turi korari
Yego. Hanyuma muri seminari n'utubazo uri budusubiza nk'umunyeshuri tutari twa rektere. Muri seminari kindi kivugwamo nuko ngo ikijyanye n'imibereho ngo muri seminari bashobora kuba baho neza cyane kurusha mu bundi burezi mu bindi bigo by'amashuri. Bimeze bite? Ndavuga mu mirire, mu miryamire, mu mikinire, mu bwisanzure mu kigo. Yego. Murakoze. Nibyo koko hari igitandukaniro hagati y'iseminari n'ibindi bigo. Ahanini nkeka yuko ari ukubera ko ni ikigo cya Kiliziya, inkunga iva mu maboko ya Kiliziya, noneho bikarushaho gushyigikira imibereho myiza y'abaseminari. Hari wa mugani y'imirire, navuga imirire ni myiza ntakitwaye, buri wese arya uko ashoboye agahaga. Hanyuma no mu mikino hari abaterankunga bajya baza kenshi bavuye mu Butaliyani, bakunda kuzana ibyo bikoresho bya siporo niba seri imipira. Hari n'igihe mbere yo kugenda babanza no gukoresha amakompetisiyon hagati y'abanyeshuri kugira ngo banadukangurire gukora siporo ndetse n'ibindi nk'ibyo ngibyo. Mu ngeri zitandukanye usanga hari itandukaniro, n'abarimu nabo bagakora uko bashoboye. Ukabona niba ari nko gusaba abarezi ama research kugira ngo abana nyine bakomeze bige neza. Aha, urakoze cyane. Nanone uretse kuba yenda twavugaga ku mibereho ijyanye n'amasomo, nagira ngo utubwire ku kijyanye n'amasomo noneho mwiga. Ese itandukaniro irimo kuko usanga abana biga muri seminari akenshi bavuga indimi, ugasanga baratsinda amasomo neza kubera Igifaransa, Icyongereza ndetse na discipline. Ibyo bintu biba bihagaze bite iwanyu mu seminari? N'imibare. Yego. Mpereye kuri icyo ngicyo cy'imibare. Ubwo ntaguciye mu ijambo, ni ka kantu kavuga tubona gatuma iyo amanota yasohotse dusanga abaseminariste akenshi baje mu myanya ya mbere mu bizamini bya Leta. Ubwo niryo pfuno ndi gushaka rituruka gute amasomo yanjye bayimbitse gute. Ni umwanya munini nimubona, n'abarezi mufite bari profesiyoneli kurusha abandi, ni ukuruhuka no kwisanzura mu kigo, cyangwa se ni kwa kundi nyine murya ukaristiya buri mu gitondo akaba aribyo bituma mutsinda ibizamini cyane. Murakoze. Wenda nicyo nacyo nk'uko nari nabihereyeho, nacyo kirimo kuvuga ngo buri munsi ngo kuba duhazwa muri kumwe na padiri hafi. Ego. Yezu duhabwa buri munsi, ntabwo yakwemera ko dutsindwa. Ariko nanone hakagaruka yuko abana baho, abanyeshuri bahiga nk'uko wenda bizami byabo biba bimeze, bitoranya nyine abanyeshuri bari hejuru bajijutse b'abanyabwenge kurushaho. Yego. Noneho banagera hari abantu ahurira hamwe ugasanga ni ba banyeshuri bari gufashanya, ni ba banyeshuri bazi icyo bakora, bazi icyo baje gukora, bagashyiramo imbaraga zabo, bakagira intego mu byo bakora byose kugira ngo resulta zabo cyangwa se umusaruro wabo ube uri maximum, ube uri ku rwego rushimishije. Yego, urakoze cyane. Hanyuma niki wishimira noneho uyu munsi, iyo mugiye mu nzira mwahuriye ku bigo nk'uyu munsi twabonye mwagezereje na PACIS, hariho abanyeshuri ku bigo bitandukanye, ariko iyo muri mu nzira no mu biruhuko, wowe ukumva kuri umunyeshuri wiga muri seminari, hanze hari ibigeragezo, hari ibishuko, ntekereza ko ya kuba mujya mu misa buri mu gitondo, kuba mufite abasaserezo tumubana buri munsi, muba mufite aho mutandukanye n'urundi rubyiruko, niki wishimira kuba wowe wiga muri seminari ukaba ugeze no mu wa gatanu ujya mu wa gatandatu? Murakoze. Nk'uko nagiye mbigarukaho cyangwa se namwe mwabigarutseho, mu iseminari disipuline yaho si ibanga, irakomeye cyangwa se iri hejuru ugereranyije n'ibindi bigo. Ibyo ngibyo bigatuma uhiga wese
niyo we yaba higa bavuga ngo yarananiranye ariko yageze muri societe yo hanze byubura uravuga uti nta kibazo bikame mu yunguye nyine byubura ukabona ko imyitwarire ye byubura harahwiri nyine ahwitse ashobotse byubura muri societe noneho nge nkishimira icyo kinyabupfura badutoza mujene utamare by'igitsure ntago byazavamo uko iyo formation bagenda baduha guhera tukiri mu wa mbere ikagenda izamuka gahoro gahoro kimwe nuko niyo mihamagaro niyo nibyo bikorwa byose bituma dusabana na nyagasani bigatuma tuba abakristo kurushaho niba ari izo nyigisho tukagira n'umwanya wo gusangira ijambo ry'Imana ibyo byose bikatugira abantu nyabo abantu banogiye societe turimo iva dusoza rero ikiganiro cyacu tugana ku musozo ni gute watinyura ababyeyi ndetse n'abandi bana bifuza kujya kwiga muri seminari uyu munsi bavuga bati muri seminari bisaba ibi batinyuke niki wababwira ego bere na mbere sibanga ujya mu seminari agombye yakagombye kuba okay azubwenge nkuko ari tubibona nyine ku basaseridoti bacu kugirango kubera ko uwo Imana ijya gutora kugirango imugire umusaseridoti nanone ntago Imana yatora umuntu udashobotse cyangwa se ufite utafite ahantu ageze muri urwo rwego rw'imitekerereze mbere na mbere kugira ngo wige mu iseminari akagombye kugira ikinyabupfura mu byo ukora byose ukamenya gukoresha neza igihe ukamenya kubanira neza bagenzi bawe kandi ibyo ntibigatume udafasha ntibigatume udakora isengesho ryawe neza ukarangwa n'isengesho ukaba umukristo mwiza kugira ngo ukomeze kunogera Imana n'abantu urakoze cyane Ivan tunagushimire cyane kuri uyu munsi mwiza cyane turagushimiye ko uri umuhanga kubera ko ni ubwa mbere uje muri studio twari tugutunguye kandi turagufataranya ntibateguye ikiganiro ariko ku bisubizo duhaye ngira ngo ugeze ura maximije ugeze hafi kuri 99% ni ikintu cyiza cyane rero turagushimiye kandi roho mutagatifu akomeza kumurikira guhe n'imbaraga mu masomo yakomeza yagura ubwenge uzaba umuntu ukomeye wagutse kugira ngo ubashe kubera igisubizo sosiyete kiriziya n'isi muri rusange turagushimiye cyane urakoze murakoze namwe aha iva rero turamushimiye cyane niwe twari kumwe mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi ikiganiro ijwi ry'urubyiruko mukurikira kuri PACIS TV kuwa kane no ku cyumweru isaha 8 kugeza isaha 9 cyo kibategura nitwa Yohana Umubatiza ndashimira rero Liliane ikuze wari kuri kamera hanyuma shimira cyane kandi na Excel wari ku buhanga bw'ibyuma kiganiro ijwi ry'urubyiruko naho butaha umuhamagaro abawurimo tubashyigikire tubasengere kandi tubatere imbaraga kugira ngo nyagasani abishimire kandi abashe kubabonamo imbuto nziza. Mugire ibihe byiza rero naho gutama ikiganiro ijwi ry'urubyiruko. Bye bye.